Yes, ibihe byiza. Nizere ko mumeze neza cyane, nizere ko mukomeje kugenda mugubwa neza mu bice bigiye bitandukanye muherereyemo, by'umwihariko abadukurikira muherereye mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, hose hose, nizere ko mumeze neza cyane. Ndagira ngo dutembere imisozi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku mirongo migari y'urugamba. Kuri uyu munsi tariki 8 z'ukwezi kwa kane 2026, ndagira ngo murebe uriya musozi wari hakurya uriho amashyamba. Ni umwe mu misozi ikomeje kuberaho imirwano ikomeye cyane, umusozi wigaruriwe n'ingabo za M23 nyuma yo kuzikura cyangwa se nyuma yo kuwukura mu birindiro by'ingabo za FARDC. Hari inzu iri hariya mu mubande muri kureba, nayo ndaje tugaruke ku byayo, naje iriya nzu tuyiganireho. Zoominga uyibereke neza, kameramani, kugira ngo baze kumenya ngo ese bimeze bite, ese ibyayo bimeze bite, ibibereye muri iriya nzu bimeze bite, ese iriya nzu irimo bande? Ni inzu iri mu mubande, abantu muzi mu Minembwe. Iriya nzu ni inzu ikomeye cyane, inzu y'amateka yagiye ikoreshwa cyane na M23, ariko kuri ubu ngubu abasore batwirwaneho nibo bari gukoresha iriya nzu, imwe mu nzu ifite amateka. Hari ikindi gishanga muri kureba hariya, sinzi kameramani niba ushobora kukibona, kiriya gishanga uri kukireba, kiriya gishanga kiri hariya? Yego, ndakibona. Kiriya gishanga ni kimwe mu bishanga nabyo mu kanya ingabo za M23 zafasha abasirikare ba FARDC zibakuye kuri uriya musozi uriya uhoze werekana mu kanya. Barabirukankana kuva kuri uriya musozi uri kwerekana kugeza kuri kiriya gishanga. Kiriya gishanga kiri hariya hirya, ngera ubereke, harimo ibirometero bigera kuri 7, hagati y'ibirometero 7 n'ibirometero 8. Ni ingabo za M23 zavanye abasirikare ba FARDC kuri uriya musozi, zibirukankana kibuno nta maguru kugera kuri kiriya gishanga, ndetse biza no kurangira hari umusozi uri hariya hakurya nawo ugerageza ubereke, bivuga ko ariwo abasirikare ba FARDC bagiye gushyiraho ibirindiro. Dore kanze mbereke uyu musozi ahangaha, urebye nabi wagwa rwose kuko ibintu biba bikomeye. Dore umusozi, kameramani nawe ugerageze ubereke kugira ngo barebe ngo bimeze bite cyangwa se ibyo tubabwira bimeze bite. Umusozi uri kureba, uriya musozi rwose usa nkaho uforomye mu buryo bw'agaseke, uri kuwureba? Uriya musozi ubwo zoominga ubereke neza rwose, ni umwe mu misozi nayo bivugwa ko ingabo za FARDC nyuma yo gukurwa kuri uriya musozi twahoze tubereka, bivugwa ko ariho zihungiye. Egera hano nkwereke ahantu ugomba kunyerekera abantu kugira ngo bamenye ngo bimeze bite. So wari zo Egera hano, gusomeka. Egera hano, vayo nkwereke, kameramani. Genda rwose neza ubanyerekere igishanga gikomeye cyane bivugwa ko ingabo za FARDC zigiye kuhashyira ibirindiro nyuma yo gutsindirwa kuri uriya musozi, zishobora kuba zigiye gushyira ibirindiro kuri kiriya gishanga. Igishanga uri kukireba neza? Igishanga gerageza ucyereke abantu neza bamenye ngo bimeze bite. Igishanga uri kukireba? Reka, reka, reka. Igishanga, kanze nkufashe tubereke igishanga kiri kuberaho imirwano. Dore igishanga ngikiriya rwose, gerageza ubereke uburyo ibintu bimeze. Dore ngicyo igishanga bivuga ko cyagiye kuberaho cyangwa se ingabo za FARDC zagiye gushyiraho ibirindiro. Dore ngaha, dore murebe neza rwose.